Philadelphia Imana iratsinda. Yesu wacu nahabwa icyubahiro. Dushimiye Imana cyane muri iki gitondo. Ni igitondo cy'umugisha, ni igitondo Imana ituremeye kugira. Rero data wa twese nahabwa icyubahiro. Turayishimiye cyane. Turayishimiye ibyumve kandi namwe tubashimira abadukurikirana, badusengera, abadushyigikiye kugira ngo uyu murimo ukomeze ujye mbere. Imana y'amahoro nibaha umugisha. Ntabwo uyu muhati ari uw'ubusa, no tutagwa isari tuzasarura. Muririmbyi yaravuze ngo igihe cy'isarura nigishira ngo abakozi b'Imana bazataha, kandi umwami wabo azababwira ngo mwakoze neza. Rero Imana ibagirire neza. Twabasuhuzaga kandi Imana ikomeze ibishimire. Dusuhuza abakozi b'Imana dukorana umurimo muri Pentecote Philadelphia, abanyamasengesho, abavugabutumwa, baririmbyi mwese aho muherereye, Imana ibahe kugubwa neza. Abo bose baduhamagara batubwira ngo tubasengere, dushimiye Imana ko ari iki gikora. Rero tugiye kumva ijambo ry'Imana, mureke tubanze dusenga Imana. Ndabizi neza ko ntabwo ijambo ry'Imana rishobora kumanuka ku busa. Ritunganya ikirizanye, rirakiza, riromora, rikora imirimo myinshi. Mana ishobora byose, Mana yo kwiringirwa, Mana ihoraho, uri data wa twese mwiza, ntawakwiringiye ujya ukorwa n'isoni. Uhereye kera uri uko wahoze. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tugiye kumva ijambo ryawe. Muririmbyi yaravuze ngo neno lako nashimama imara. Ijambo ryawe riremye nta kijya kirinyeganyeza. Ariko dusengeye imitima y'abantu bagiye kumva ijambo ryawe kugira ngo bahe gutuza. Imbaraga zabajahagura zatuma batumva ijambo. Abo bose turabasengeye babe mu mwanya umwe. Hari abari mu kazi, hari abari muri matagisi, hari abari mu ngo. Bo bose mwami urebe uko bagenza, Mwuka Wera abagenderere. Kandi ijambo ryawe rikiza indwara zikomeye. Ijambo ryawe ritanga agakiza, rikura abantu mu mwijima, ribamurikire kuko ijambo ryawe ni urumuri. Mukozi wawe ngera umukoreshe, si ubwa mbere. Bana nawe mukoreshe ibirutaho, kandi twizeye ko ubikoze mu izina rya Yesu. Amen. Reka tumwakire, ni pasiteri wacu Serugendo Dismas, tumuhaye ikaze. Karibu karibu. Turabashubuje igitondo cyiza. Imana yatwemereye tena kugaruka imbere yanyu tubabwira ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo. Mbere ya byose umutwe w'ijambo tugiye kuganira ni gushaka imbaraga z'Imana. Shaka cyangwa nje shaka imbaraga z'Imana kuko bidufitiye umumaro. Imbaraga z'Imana muri twe bidufitiye umumaro kandi bifitiye n'abandi. Abakozi b'Imana tushaka imbaraga z'Imana, abanyamasengesho tushaka imbaraga z'Imana, abasengera abandi tushaka imbaraga z'Imana. Bigufitiye umumaro, bikagira umumaro no ku bandi. Reka tubanze dusome ijambo ry'Uwiteka. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 3 murongo wa mbere tumanuka hasi. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 3 murongo wa mbere tumanuka hasi. Nuko Petro na Yohana bazamuka bajya mu rusengero mu gihe cyo gusenga, aricyo saa 9. Ariyo umuntu wavutse aremaraye aremaraye ibirenge. Ariho umuntu wavutse aremaraye ibirenge yarahekwaga agashirwa ku irembo ry'urusengero yitwa Ryiza, kugira ngo asabirize abinjira mu rusengero. Abonye Petro na Yohana bagiye kwinjira mu rusengero, arabasaba ngo bamuhe.
Petero na Yohana baramutumbira. Petero aramubwira ati uturebe. Abitaho agira ngo ari cyo bamuha. Petero aramubwira ati ifeza n'izahabu ntacyo, ahubwo icyo mfite ndakiguha. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazarete haguruka ugende. Maze amufata ukuboko kw'iburyo aramuhagurutsa. Uwo mwanya ibirenge bye n'ubugingo uwo mwanya ibirenge bye n'ubugomba bari birakomera. Arabaduka, arahagarara, aratambuka, yinjira nabo mu rusengero. Atambuka yitera ejuru ashima Imana. Abantu bose bamubonye, abantu bose babonaga agenda ashima Imana, baramumenya ko ari we wajyaga yicara ku irembo y'urusengero yitwaga Ryiza asabiriza ngo bamuhe. Barumirwa cyane, batangazwa n'ibimubayeho. Amen. N'amagambo maremare ariko turasobanukirwa. Dushake imbaraga z'Imana zakugirira mumaro. Hano n'urugero rw'abantu babiri, abakozi b'Imana n'umukristo. Shaka imbaraga z'Imana bizakugira umumaro, kandi uwo mumaro bizagirira n'abandi. Iyi minsi ubona twamenyereye ibintu by'Imana. Bantu benshi bagabanukiwe mu buryo bwo mu mwuka. Bantu benshi impano zarazimye. Abantu benshi basige babwiriza butumwa bwiza bw'Imana mu bwenge bwabo gusa, batayoborwa n'imbaraga z'Imana. Itoro risigari yagaze ritayoborwa n'imbaraga z'Imana. Abanyamasengesho barasenga ariko batayoborwa n'imbaraga z'Imana. Abayobora abandi usanga nta mbaraga z'Imana. Ariko uyu munsi Imana ishaka kutwibutsa tena dushake imbaraga dushake imbaraga z'Imana. Itoro Pentekote yatangijwe n'imbaraga z'Umwuka Wera. Bamaze kuzura imbaraga z'Imana, na niyo Mana yabahaye impano zayo. Bavuga indimi. Muko kuvuga indimi bonyine ku bonyine, umuntu areba mugenzi we abona afite ingingi y'umuriro ku mutwe. Abari hanze baribaza izo ndimi. Muko kuzura imbaraga z'Imana na nuko yabahaye impano yo gukoreshwa mirimo n'ibitangaza. Usengera abarwayi bagakira, kwirukana abadayimoni bakagenda. Turi ku isi, Mana yaturemye ituha mugisha wo kumeka muka w'abazima, ituha kuba mu mahoro ku isi. Ariko ari bindi bintu bitubuza amahoro. Satani mwanzi wa mbere, burwayi ku mubiri, buzima butari bwiza, biriya nabyo bitubuza amahoro. Tukashaka Imana mu nzira y'amasengesho. Ariko mu gushaka kwacu Imana mu nzira y'amasengesho, dufite rimwe na rimwe abatuyobora. Dufite rimwe na rimwe abantu bafite impano zo gusengera abarwayi. Dufite rimwe na rimwe
abadukomeza mu ijambo ry'Imana. Hano habayemo ijambo ry'Imana ritubwira ariwo muntu wavutse aremaraye. Bamuteruraga bakaza kumushyira mu marembo y'urusengero rwitwa Rwiza. Bamushyiraga hanze y'itorero, abandi binjira mu itorero gusenga Imana, ariko we bamushyira ku marembo rw'urwo rusengero rwitwaga Urwiza. Nta indi ntego yari afite. Uyu muntu yari yababaye, uyu muntu yari afite akahinda, uyu muntu yari afite ikibazo atashobora kwikura mu icyo kibazo. Yavutse ari kimuga. Bamushyiraga hariya ku marembo y'urwo rusengero rwitwaga Rwiza, no gusabiriza abone nimba yabona umugate w'umunsi. Ndago yasabirizaga ati munkize uburwayi mfite, munkize ubumuga mfite. Yagiraga akahinda, yari munyamubabaro ku buzima bwe. Akabona abandi buryo bagenda, akabona abandi bikorera mirimo yabo, akabona abandi bishimye. Kigiye uri muzima, utafite inenge, utafite ubumuga, utafite uburwayi, muntu arishima. Nuko yaba yafite ibindi bibazo, ariko yumvamo amahoro. Imvura yaza ayirukanga nk'abandi. Icyashaka kumutera afite uburyo yagomba kwifasha. Ariko waremaraye, birashoboka ko atashobora kwirukanga, birashoboka ko atashobora buryo bwo kwirwanaho. Mbese yabayeho n'abamuteruraga bakamuzana hariya, nize ko bamushyiragamo amategeko menshi. We buri munsi tuzahora tuguterura. Ariko njyewe uyu munsi ngiye kukujyanayo. Mbese umusaruro uzabona uyu munsi ndavuga birashoboka. Yahuraga n'ibibazo byinshi, ababaye, aremerewe n'ubumuga yavukanye nabwo. Ariko nize ko yari yihebye. Isi tuhura n'ibibazo byinshi, isi tuhura n'ibigeragezo byinshi. Buryo uvuka utekereza birashoboka ko sibyo bikubaho. Ibyo wifuza bikubeho birashoboka ko izamo ifite indi sura. Birashoboka ko umuntu arakura akinjira mu mbaraga zo gushaka buzima, ariko bikanga. Tufite ibikomere byinshi ku mitima yacu, ariko bidusabamo gushaka mbaraga z'Imana niyo zadukiza bikomere dufite. Shaka kuba washatse umufasha, byagera mu myaka ingahe mufasha agapfa, akagusigira abana. Abantu bahura n'ibyo bibazo. Ushaka kuba wavutse uri muzima, ariko ukaza kusanga wapi, kindi gihe umubiri wanze, ukahura n'ibiburwayi utasobanukiwe. Birashoboka ko wavuka watekerezaga ko uzabyara nawe mwana muzima, uza gusanga wabyaye umwana afite ubumuga. Bira byose bikaba biri ku mutima y'umuntu. Ariko icyadufasha no gushaka imbaraga z'Imana. Uyu muntu waremaraye tusomye hano, bamuzanaga bakamushyira hariya ku marembo y'urusengero rwitwa Rwiza. Nta yindi ntego yari afite. We yari yamaze kwiheba, abona ko ubu bumuga nzapfana nabwo, kandi ntago bunshoboza kwikorera mirimo isanzwe, ntago bishoboza kujya kwishakira ubuzima. Bisabamo guterurwa n'abandi, bamushyiramo kuba umusabirizi. Kandi icyerekezo cye akabona ko byambera byiza nje kuba mu marembo y'urusengero, mbe nsabiriza abantu b'Imana. Bagira kagatima k'urukundo ko gufasha. Bwana Yesu asifiwe. Kuko abantu b'Imana barangwa n'urukundo, abantu b'Imana barangwa n'umutima mwiza wo gufasha. Amugeza hariya, yari mu masaha ya saa 9, masaha yo gusenga Imana. Erega buriya itorero ntabwo dushaka kurambirwa no gusenga. Kuva itoro Pentecote yatangiye, bagiye bahabwa imbaraga kubw'inzira yo kwihana ibyaha no gusenga.
intumwa baje bigisha abantu kwihana ibyaha no kubabarira, bakabatoza gusenga Imana. Mu gihe itorero ritasenga riba ripfuye, mu gihe itorero ritafite urukundo riba ripfuye, mu gihe itorero ritashaka imbaraga z'Imana ishobora gukora iki? Kuyoba. Kuko Mwuka Wera niwe muyobozi mwiza, Mwuka Wera niwo dufasha, Mwuka Wera nukora muri twe. Nubona ko usengera umurwayi agakira, ntukikubita igituza ko ari wowe, ari imbaraga z'Imana zigomba kuba ku bakozi ba. Ariko twebweho mu bibiye byacu tubona ko nta mbaraga z'Imana, twaragabanukiwe mu buryo bwo mu mubiri no mu buryo bwo mu mwuka. Murongo wa 2, hariyo umuntu wavutse ari marayika, akaba agendana n'ubwo bumuga nize ko tumaze kuvugaho. Bamushira hariya ku marembo y'urusengero rwitwa Rwiza. Wamuzanye ashobora kuba arigendera, cyangwa se simbizi nimba yari umukristo nawe akinjira mu nzu y'Imana asenge, ariko ufite ibibazo biremereye bakamusiga hanze. Uriyo ko bamuzane bamwinjize mu nzu y'Imana, aho tuboneramo butabazi, aho tuboneramo Yesu ashimwe. Kuki abarokore murimo kwanga kujya mu nzu y'Imana? Bamwe bakajyayo biyanduje, bamwe bakajyayo batafite umutima wo kubaha Imana. Ariko mu nzu y'Imana tuboneramo zindi mbaraga. Mu nzu y'Imana niyo tuhabwamo amasezerano. Mu nzu y'Imana niyo tuzuramo imbaraga z'Umwuka Wera. Mu nzu y'Imana niyo itoro Pentecote bahawe imbaraga bakavuga ndimisha. Bari mu nzu y'Imana basenga. Yesu ashimwe. Nize aho babaga Yerusalema twayigereranya yari inzu y'Imana, kuko yari ngisale nziza basengeramo Imana. Baza kutungurwa n'umuriri, bahabwa izo mbaraga z'Umwuka Wera. Umuntu yicaraho, abandi bari mu nzu y'Imana, nize ko bari batangiye kuririmba indirimbo z'agakiza cyangwa batangira gusengera amateraniro, ariko ubundi bamushize ku marembo. Abonye Petro na Yohana bagiye kwinjira mu rusengero, arabasaba ngo bamuhe. Petro na Yohana bari abakozi b'Imana. Buriya abakozi b'Imana kuva na kera wabamenyaga tu, ngendo zabo, myambarire yabo, imvugo zabo, n'ubwiza bw'Imana bwagendanaga nabo. Uyu muntu uremaraye ababonye ashiramo cyizere ko abangaba ntago babura ubufasha. Wenda bundi bufasha yari afite yo kure kusaka akire bumuga yari afite, bufasha bwe abone gusa mugate w'umunsi. Abonye Petro na Yohana bagiye kwinjira mu rusengero, arabasaba ngo bamuhe. Bakozi b'Imana mumfashe. Cyangwa na kimenyetso yari afite yo kumenya ko ari abakozi b'Imana, kuko yamenyereye, ariko akabona bari abafite ikindi kimenyetso yo kwambara neza, yo kugenda koko nk'abantu buzuye imbaraga z'Imana. Hati mumfashe. Byukuri hano Bibiliya ntabwo itwereka ko nimba yavuze bamufashe, bamuterure, bamwinjize mu rusengero, bamufashe, bamuhe ifunguro, bamufashe mu bibazo afite, bamufashe, bamukize bumuga bwe. Ariko tumenyereye ko bamushyiraga hariya mu marembo gusabiriza, abamufasha mu buryo bwo kubona ubuzima cyangwa se ifunguro ry'umunsi. Petro na Yohana baramutumbira mu gihe yabasabye. Abakozi b'Imana barareba, baramutumbira uwo muntu. Kumutumbira kwabo batekerezaga bavuga ko se tumufashe iki. Bamutumbiye, barimo kureba bamenye ikibazo afite. Petro aramubwira ati uturebe. Mundu abyumvise gutyo ati uturebe, kandi yari yamaze kubasaba uturebe. Avuga hano agiye kubonekamo ikintu cy'ingenzi uyu munsi, ngiye kuhabwa menshi.
birashoboka. Ngiye kuko yarizeye umwanya bamubwiye ko uturebe abitaho agira ngo hari icyo bamuha. Koko by'ukuri nawe umwanya bamubwiye ko uturebe yagombaga kubitaho, avuga ko arakindu bampa uyu munsi. Bwana Yesu asifiwe. Bibazo tufite mu bibiye turimo bidusabamo gushaka imbaraga z'Imana, bidusabamo gushaka amavuta y'Imana. Amen. Kuko ari bibazo bimwe tutashaka kwikemurira, ari bibi urwayi bije tutashaka kwikiza. Rimwe na rimwe wagiye mu baganga, wagiye mu bavuzi, ariko wapi nta gisubizo cyabonetse. Muryango wawe babuze igisubizo. Na Yesu yabwiye intumwa hari bibazo bimwe na bimwe bivaho mu gusenga no kwiriza ubusa. Ariko ubona twebwe imisi turasinziriye. Itorero ntabwo rigishaka imbaraga z'Imana zitubohore mu bibazo. Abakozi b'Imana ntabwo bagishaka amavuta y'Imana itubemo, tubashe kugira icyo tumarira ubwoko bw'Imana. Koko urusengero ni inzu y'Imana. Tuza tugana mu rusengero dushaka amavuta y'Imana, dushaka butabazi bw'Imana, kandi ibyo butabazi tugomba kubonera mu batambyi b'Imana. Haleluya. Itorero rifite indege ngeya muri misi. Itorero rifitemo gusinzira bitotsi. Ariko mureke dukanguke dushaka imbaraga z'Imana. Dufite kimenyetso cyatusigiye imbaraga z'Imana. Misi twavuye muri Pasika, twiziza ko ari umunsi wo kwibuka ugupfa no kuzuka kwa Yesu Kristo. Mbaraga zo kuzuka zigomba kugaragara mu materaniro, mavuta yo kuzuka igomba kugaragara mu materaniro. Abakozi b'Imana bagomba kugaragazwamo mbaraga z'Imana zafashe itorero, zabohora abantu, zakiza abantu. Uturebe. Petro na Yohana bamubwira ayo magambo. Icyo kimuga arabatumbira, atangira kubatekereza uko abangaba uyu munsi bagiye kungirira neza. Ariko ijambo rikomeye nize ko ryaje kumuca intege. Iravuga iki? Petro aramubwira ati ifeza n'izahabu ntabyo. Kandi we nibyo abantu b'Imana bamubonye babona ko icyo nicyo ashaka, feza n'izahabu. Ntabwo afite, areba kifuzo kimukomere cy'ubumuga bwe. Petro nawe aramusubiza ifeza n'izahabu ntaryo. Iyi misi reka mvuge ijambo, iyi misi abantu b'Imana natwe tusige twifuza ifeza n'izahabu cyane, tukayishyira ku mwanya wa mbere, tukibagirwa gushaka imbaraga cyangwa amavuta y'Imana. Kera twakuze tureba abakozi b'Imana babaga mu buzima bubi bw'ubukene. Myambarire yabo ukasanga wapi yambara pantaro yacitse, pantaro ifite ibiraka, ingweto ifite ibiraka, ariko bagakomera bashaka imbaraga z'Imana. Ukasanga abana babo rimwe na rimwe bari mu buzima bamwe batoya bakarwara bwaki, ariko bakozi b'Imana bagakomera mu gushaka imbaraga z'Imana yakura itorero mu bibazo, yabohora abantu b'Imana. Ifeza n'izahabu ntayo. Si kibazo wagiye gusaba ushaka ubufasha ku muntu akubwire ntayo, akubwire simbishoboye, ugaruka ufite akahinda. Ahubwo Petro na Yohana bamaze kumubwira, Petro amaze kumubwira ko ifeza n'izahabu ntabyo, ahubwo icyo dufite ndagiguha. Haleluya. Feza n'izahabu ntayo, ahubwo icyo dufite ari ikintu abantu b'Imana tugomba kugira mu buryo bw'ibanga.
icyo dufite. Tekereza icyo dufite. Sembizi mu myaka ishize mundu yaje kumuhamagara ati ngwino ugiye kunsengera umwana wanje, nabona ko agiye gupfa. Abose gupfa biri mwati yego kuko amerewe nabi. Tuhageze ndeba umwana bavuga ko ni misonga. Mwana arimo ararira, mwana arimo arataka. Mana yanjye, nakora iki hano? Ndasenga mushiraho murambikaho biganza. Ndasenga. Mwana akomeza gutakata. Ndavuga kwa jina la Yesu, ndashaka gukira k'uyu mwana. Ndakuramo nimba yari simbizi n'umupira nari nambaye uri hejuru, nkuramo uwo mupira ndamurambikaho. Numva ku mutima wanje tu kuramo umupira, murambika umupira. Ndaceceka. Nyuma ya miniti ingahe ndongera ndasenga. Nongeye usenga, umwana arakanguka. Yari umusore. Ati mumbe amazi yo kunywa. Mama agenda azana amazi, tusengera ayo mazi, arayinywa. Amaze kunywa arahaguruka. Ahagurutse abantu bose bararira. Ntabwo ari kurira, mureke dushima Imana kuko yakoze imirimo. Feza n'izahabu ntayo, ahubwo icyo dufite turagimuha mu izina rya Yesu wa Nazareti. Haguruka, uburwayi buvemo. Izo mbaraga niyo abantu b'Imana bagomba gushaka muri ibi turimo. Izo mbaraga niyo Petro na Yohana bagendanaga nazo. Nta feza nta zahabu bo bari bafite, ariko bari bafite ikindi kintu kingenzi kirusha feza n'izahabu agaciro. Asa twebwe itoro ry'iminsi maso yacu iri ku ifeza n'izahabu, ariko kya kindi kintu gishaka kugirira umumaro abantu nta mbaraga zo kubishaka. Niyo mpamvu twavuze mutwe w'ijambo dushaka imbaraga z'Imana byangirira umumaro bikagirira umumaro n'abandi. Bwana Yesu asifiwe. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, haguruka ugende. Petro yatura iyo jambo. Feza n'izahabu ntabyo, ariko icyo dufite turakiguha. Mu izina rya Yesu w'i Nazareti, haguruka ugende. Hari indi puissance abantu b'Imana bagomba kugira. Hari indi mavuta abantu b'Imana tugomba kugira. Hari ubundi ubwenge abantu b'Imana tugomba kugira. Hari ubundi butabazi dushobora gufasha abandi. Ibyo nibyo Imana ishaka ko tuyishake mu iminsi. Hatari ma puissance ya mauvais esprit, hatari ma puissance satanique, hatari puissance ya bapfumu. Hari imbaraga mu maboko y'Imana zizura abapfuye, zikiza abarwayi, zibohora abantu. Ibyo nibyo abantu b'Imana tugomba gushaka mu iminsi. Feza n'izahabu ntazo dufite, ariko icyo dufite tugomba kuyiha abantu. Mu izina rya Yesu w'i Nazareti, haguruka ugende. Yesu Petro amuhaturira amagambo. Kubw'izina rya Yesu, haguruka ugende. Babona ikibazo gikomeye yari afite. We yisabiraga feza n'izahabu, ariko Petro aramusengera. Mu izina rya Yesu w'i Nazareti, haguruka ugende. Kuko yabonaga ko aremerewe n'icyo kibazo cy'ubumuga, ariko kubw'izina rya Yesu yavuze ko muzasengera abarwayi mu izina ryanjye bazakira. Mu izina rya Yesu w'i Nazareti, haguruka ugende. Koko by'ukuri uriya muntu yari ngombwa ahaguruke. Igikurikiraho cya kabiri, agende ngabandi, agende yinjire mu nzu y'Imana, agende ashaka Imana, agende abona Imana, agende avuga Imana, agende akorera Imana. Mu izina rya Yesu ubumuga bumuveho. Iyi misari ubumuga buboshwa abantu mu buryo bwo mu mwuka, batakigenda, batakibyuka. Yesu atufashe itorero ryayo. Amen. Tugomba kukanguka, dushaka imbaraga z'Imana zibe muri twe, maze
amufata ukuboko kw'iburyo aramuhagurutsa. Petero wo nguwo aracyari mu yo mirimo y'Imana, kwitanga ku ntama, kwitanga ku bw'abandi. By'ukuri reka mvuge aka kajambo, itorero nimugatekereze ko twese dufite amavuta muhamagaro umwe, nguko tutahamagariwe kimwe, nguko tutafite impano imwe, na niyo tutafite amavuta hamwe. Hari abantu bahamagawe n'Imana buryo bwo gufasha abandi, hari abantu bahamagariwe n'Imana buryo bwo gukomeza abandi, hari abantu bahamagawe n'Imana buryo bwo kubohora abandi, kubw'ububasha n'ubushobozi bw'Imana bubarimo. Ariko iyi minsi ubona twese twabaye abanyandege ngeya mu itorero, twabaye abanyabitotsi mu itorero. Bamwe basige baba mu mirimo yo gushyira abandi rubanza gusa. Misi ndagwagihanura, asigaye atangira amateraniro akasohoza amateraniro, nta guhanura. Guhanura se mubona mumenya ko buva ku bushake bw'umuntu. Mana yishimye ubwoko bwayo, Mana yishimye amateraniro, imbaraga z'Imana ziramanuka. Abahanuzi barahanura, abakoreshwa bitangaza barakoreshwa bitangaza kubw'izina rya Yesu. Basa ayo mavuta tugomba kuyishaka, byabaye byinshi mu materaniro, byabaye nyinshi mu mitima y'abantu, urwango mu mitima y'abantu, kutifurizanya amahoro, kutishimira mugenzi wawe kubw'Imana Imana yamuhaye. Hari intumwa za Satani ziza mu materaniro kuzima izo mpano z'Imana. Ariko dukanguke itorero, dukanguke abakozi b'Imana, dushake imbaraga z'Imana. Aramuhagurutsa, amufata kuboko k'uburyo. Uwo mwanya ibirenge bye n'ubugombambari birakomera. Ibirenge byari biremereye, Petero amufashe kuboko, byose birakomera. Ya jambo yamuhaturiye, aguruka ugende. Bimaze gukoreka, arabaduka, arahagarara, aratambuka, yinjirana nabo mu rusengero. Bamaze kumusengera, ibyo byose bibaye, ntago yakomeje kwicara aho yicaraga. Yarabakurikiye kuko bakozi b'Imana bihutiraga bajye mu materaniro. Misi yo kubabara ishobora kuba myinshi, ariko hari umunsi w'ubutabazi w'Imana ku muntu. Uyu muntu yari yamenyereye gusabiriza, ariko umunsi yaje kuhura n'abakozi b'Imana, bamubwira ko feza ntayo, izahabu ntayo, ariko icyo dufite mu izina ry'Imana, haguruka ugende. Petero amaze gusenga gutyo, umuntu arahaguruka, amufata kuboko k'uburyo. Bigaragaza ko mavi ye yakomera, amaguru ye yakomera. Baramureka, basatira kwinjira mu rusengero. Wa muntu nawe arahaguruka, Mana nikugirira neza ndukaceceke. Iyi minsi abantu benshi ntago bagishima Imana, ati nishima Satani azandwanya. Ntago yari ishimwe ry'Imana, keretse yari ishimwe rya Satani uza kuyimenera ibanga ukayishyira mu Mana. Ariko icyakorewe n'Imana, icyabyawe n'Imana, mwanzi Satani yakirwanya gute? Wa muntu arinjira mu rusengero afite umunezero n'ibyishimo yuko yabonye Imana mu bakozi bayo. Amateraniro yose iramureba, bandu baramusuzuma, baramureba, bavuga ko uziko ari wa wundi mugabo wasabirizaga hariya ku marembo. Ati yoshwida, uriya ko yari kimuga. Ati niwe. Ariko wowe afite ibinezaneza n'ibyishimo yuko Imana yamugiriye neza, icishe imbaraga zayo mu bakozi b'Imana. Ayo mavuta niyo dushaka ku murimo w'Imana.
abantu basigaye bavuga kundi twasengaga mbere y'intambara, kundi twasengaga mu 2000. Oya, ayo mavuta igomba kuba muri twebwe kugeza aho Yesu azaza. Itorero rigomba gukiranukira Imana kugeza aho Yesu azaza kutujyana. Mutuve mu bitotsi dushaka imbaraga z'Imana. Yemwe abantu bitwa abanyamasengesho, aba bantu natwe twakoze uyu murimo, aba bantu buzuraga imbaraga z'Imana mu bihe byabo byo gusengera umurimo w'Imana. Aba bantu babaga mu bumwe, aba bantu barakundanaga, aba bantu bafatanyaga amaboko, ibyo bakoraga byose babonaga ko bakeshande Imana kuko n'umurimo muhamagaro wabo. Abanuzi bakera umwe yavugaga indimi undi agasobanura, kandi mwanya mugenzi we atangiye kuhanura, abandi babaga mu izamu yo kumusengera. Ariko iyi minsi abayemo Satani ko twinjirana na muntu ubonye mugenzi we Imana imukoresha mirimo n'ibitangaza agira ishari. Suko bimeze itorero, mureke dushaki amavuta y'Imana itugirira umumaro kandi igirire n'abandi. Dufite abantu benshi baremerewe n'ibibazo mu buryo bwo mu mwuka, dufite ibimuga byinshi. Mu gihe abantu barotaga batakirota, buri gihe abantu bayanaga ibyaha batakihana ibyaha mu rusengero, itoro Pentekote igendana n'umwuka wo kwigisha abantu kwihana ibyaha no kubabarira, bagasenga bashaka ayo mavuta y'Imana. Hari abantu bari bafite impano y'Imana barayizimye basubira mu nzoga. Hari abantu bari bafite impano y'Imana bajya kubivanga n'iby'abapfumu n'abarozi, birabangiza tena barapfa mu buryo bwo mu mwuka. Mane dufashe, Mane dushoboje. Bibazo turabifite mu murimo w'Imana, bibazo turabifite mu miryango, biburwayi bibaye byinshi ku bantu. Se ninduza basha kutuwa cyerekezo yo kutubwira iki? Nda feza, nda zahabu, aricyo icyo tufite turakiguha mu izina rya Yesu w'i Nazarete. Haguruka ugende. Amen. Tekereza buryo wahagaze mu muhamagaro wamagare. Uzayobora abantu mu mubiri, uzasengera abantu mu mubiri, uzabageza Kanani uri mu mubiri, uzabasabira ku Mana ibabohore uri mu mubiri. Itoro Pentekote yabaye ngiki, itoro ritayoborwa n'umwuka. Mano zarazimye. Iyi minsi njye ndimo kumva tena agahinda k'itorero kuzura imbaraga z'umwuka wera, kuko mu gihe mwuka wera ari mu itorero, itorero riba maso. mu cyo gihe nta wishushanya waza kutwiyoberanya, nta n'umwe ya Satani yatwinjirana. Ariko mu gihe itorero riri mu mubiri, abarozi basige batwinjirana mu itorero, bagasinziririza abavuga butumwa, bakazima impano z'Imana. Ariko mureke tena dukanguke itorero. Wowe uremerewe, shaka imbaraga z'Imana. Amen. Natwe abakozi b'Imana dushake tena amavuta y'Imana. Itoro Pentekote rigire ikimenyetso cyayo. Mu gihe imbaraga z'Imana ziri mu itorero, bitangaza byinshi birakorerwa mu itorero. Mu gihe imbaraga z'Imana ziri mu itorero, ibimuga birahaguruka, uburwayi burakira, abadayimoni barahunga iryo torero. Ariko mu gihe ducitse intege tugasinzira, ibitakwiriye kutwinjirana biratwinjirana, iby'umwijima biratwinjirana. Mane bafashe, Mane dushoboje abakozi b'Imana. Tuhongere tena tugire ishaka ryo gushaka amavuta y'Imana. Abari bafite impano z'Imana zazimye, mushake tena izo n'ubutunzi bukomeye. Impano y'Imana itugarukeho. Mundu ufite impano y'Imana nta kintu kimutungura, nta kintu kimubaho Mane itabanje kumumenyesha. Yesu abafashe, Yesu abagirire neza. Bibazo ufite, shaka Imana. Wowe utarakizwa, iyo nzira yawe ntabwo iza kuha iherezo ryiza, ntabwo iza kugeza mu ijuru. Abavuye ku murimo mugaruke, abatakaje impano y'Imana muwongere mushaka amavuta yo kugaruzwa izo mpano z'Imana. Murakoze, Imana ibagirire neza kandi Uwiteka abashoboje mu izina rya Yesu. Amen. Mushumba wacu, Imana imuhe umugisha. Amen. Kubw'ijambo ryiza twumvise, mureke dushake imbaraga z'Imana.
Petero na Yohana baravuga ngo ntacyo ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ariko icyo dufite nicyo tuguha, kandi nicyo cyari cy'ingenzi, nicyo cyari cy'agaciro. Icyo rero tugihabwa n'iki? Imana yo mu ijuru, Mwuka Wera. Iyo tumwiyegereje tukanga icyaha, tugakizwa, tugashaka Imana, izo mbaraga zitubaho. Tugiye gusenga Imana. Birashoboka ko wumva wowe ibyo ngibyo ntaho bihuriye n'amafaranga wari ukeneye, ntaho bihuriye n'ubukene ufite, ntaho bihuriye n'ubushomeri, ariko nari ngutangarije ngo ibyo nabyo bizana amafaranga, bizana umugisha wundi ukeneye. Kuba ufite imbaraga z'Imana ziguhesha n'ibindi mu buryo bworoshye bitakuvunnye. Iyo dutunze imbaraga z'Imana, iyo dutunze impano z'Imana, iyo turi mu Imana, iyo turi mu Mwuka Wera, ntacyo twasaba Imana ngo ikitwime. Mana ishobora byose, Mana yo kwiringirwa, uri Data wa twese, uri Kristo wanesheje. Dusengeye ijambo ryawe, reka risohoze ikirizanye. Ijambo ryawe ni umuhigi, reka rigende rifate abacitse intege, abatakiri mu Mana, abatakiri mu gakiza, abasubiye inyuma, abo bose bagaruze neza yawe. Dusengeye ubwoko bwawe, abahoze bakunda umurimo, bahoze biyegereza umurimo w'Imana, bahoze bakwegera, ariko bakaba barananiwe, baracogoye, barabivuyemo. Uyu mwanya ijuru ribyumve, ritangaza imbaraga ku muntu wese uzikeneye, kuri muntu wese wanamutse wabivuyemo. Imbabazi z'Imana ziboneke, kandi urakoze Kristo, wongera abakizwa, ugabanya umubare w'abarimbuka, imbabazi zawe zigaragare. Ayiwe Kristo wanesheje, wigaragarize buri wese. Urakoze kubikoze. Dusengeye abarwayi, barwaye indwara zitandukanye, indwara z'imyuka mibi, indwara z'amayobera, indwara z'ibyorezo, zose umuriro w'Imana uzitwike ukongore. Maboko y'Imana bakize, bakire gukira. Imana bayibone kandi bagirirwe neza nayo. Mana, ramburira umuntu wese ikiganza uguhanze amaso, buri muntu wese ugutegereje nakubone. Urakoze, shyigikira ijambo ryawe, shyigikira Mana, nirisohoze ikirizanye. Buri muntu wese aruhukira imbere yawe, kandi abone ubutabazi buturutse i Siyoni. Urakoze, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana ibishimire, Imana igirire neza itorero, Imana igirire neza igihugu cyacu, Imana igirire neza abashumba, abatambyi bo mu nzu y'Imana, Imana igirire neza abayobozi bacu batuyobora mu gihugu cyacu. Kigirirwe neza, gihabwe umugisha n'Imana. Rero reka tubahe telefone zacu tugendana kugira ngo tuze kubafasha. Se koko umuntu yabona imbaraga z'Imana, se umuntu yagira icyo ageraho. 5 98 94 4 07 8 50 98 94 na 07 2 74 34 931. Kamushumba nawe duhe telefone kugira ngo tubafashe. 0782 439 754. Murakoze, Imana ibuzuza imbaraga zayo. Amen. Philadelphia, Imana iratsinda.